nyamakangara dutahe imbeho kuruga sako ruzi ngako akaringora akana mujisho ndakomena kagazuka kuntu gutatu ngako agafuka batwa oya ongera ndabikumena amazi ngako akana k'inkoko oya nadutaboneye kumenyeho kuki uri kuja kuyamenaho nyine wabiyobewe oya se nabiyobewe ngako sinakimenye aho nyine si bitatu nyine karimo gutatu ngako akanyunyuzwa ngako uzi ko nzakuyobe ndakana ongera ngako akanyunyuzwa ngako akana kagaca oya nanishe gakimwe ngakimbwira bakazavuga ngo ngako akana kagiye iwabo tiwibuka ngo akana kagiye iwabo yeme abantu mwibuka ibisakuza ngo mutubwire nimba ari ibyo ngako akanyunyuzwa ngako aho ngano ko wamenye tuvuga gatatu ngako akana kagiye iwabo ngako akanyunyuzwa ngako Ino ndagurisha ubu ngahe cingo ngako none ikindi cya gatatu kukinaniwe sako ngako ndakubabariye kabisa ko twembi twakabiba kanyuma sako ruzi sako soma nyamumwira arasha umugongo hello muraho inshuti zacu muraho bafana bacu muraho bakunzi bacu twongeye twagarutse kuri ya channel yacu NDAGANO TV dukomeje kubashimira abantu mukomeje gukora subscribe share comment muri mu kubikora neza kabisa tukanezerwa Imana yo mwijuru baho mugisha nutarabikora nawe nukuri agende akandeho ntaco bisaba no mutima w'urukundo hanyuma kibisanzwe ndi uri kuri mikoro ni bikuru Alice reka mugenzi wanje nawe abibwire yego arakoze cyane mugenzi wanje ni bisanzwe ni amazina ni Butoto Esperance ni kuri ya channel yanyu yego arakoze mugenzi wacu ariko nta hari yafatiriwe yego ubwo azaba hari ubutaha yazaba hari ubutaha murabizi no mubyeyi afite umubebe muto biba ngombwa nyine ngo yite ku kabebe ariko ubutaha tuzaturi kumwe hanyuma uyu munsi tugiye gutera ibisakuzanwa turibuka iwacu kuntu twagaduterana duca ibisakuza ese no kubica no kubiterana nijoro dutaramye kabisa none turagaragaza kwibukanya ibyo twibuka kugira ngo tutazibagirwa umuco tutazibagirwa imikino twakinaga hanyuma unanigwa Butoto nananigwa ndamumena haya amazi nawe none kandi nawe umenye ko Nairobi yakonje ninkumena amazi uragwara umusongo ukugwara allergy kabisa none ujitahidi ujipange ujue sawa nawe ni ngombwa ndakoresha Kiswahili ujipange ujue ukishindwa nanjye rero ubwo rero nabukuru nabo nabinanirwa nanjye ndakomena haya amazi kabisa mubona Imana ufashe upange kabisa Imana ufashe kamakini oya kamakini nawe kamakini hanyuma nyine nkrese tugira umubare nisoza ntsindwa wenda bitatu ari gumena amazi apana gutsindwa icambere ngo kere uyancuriyeho bitatu umuntu wese turabara chunga i Nairobi kuna baridi Nairobi hanyuma twagiye sakwe soma sakwe za mwana wo muri kumwe sakwe gasubiremo ngo gasubiremo ngo sakwe ngo soma sakwe soma ndikwara subiza niba ngo sakwe uzodusubiza ngo soma sakwe soma sakwe soma oya inya sakwe reka nanjye no nkubaza sakwe ruzi
nibyo nje ndakwereka ukuntu tubikora yego reka banza ureke reka mbanze kubwira ukuntu bakaza ngo sakwe ugasubiza ngo sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe ukabanaga gutere umuntu kibazo wabimenye twatangiye sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe turinge rero kazuka aratsinze ndatsinze nakazu kabatwa tubwira buri muntu bitanu buri muntu azotera bitanu netamara turebe oya bitanu ni byinshi bitatu twibagiwe akantu twari kuzana urupapuro twibagiwe kabisa ubutaha tuzabide ariko reba kunsetsa guhere sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe karyosho muruzi ijice karyosho muruzi Cice karyosho muruzi nkazambutsa uruzi ariko yemeye ariko butatu narakora agatenda ukaryosha muruzi nkazambutsa uruzi umugogo w'igiti wabiza kimwe oya wamenye ahubwo ntibamenye kukivuga ukaryosha muruzi nase bakazavuga ngo umugogo muruzi umugogo w'igiti nako yemera n'ibi bintu byaturushije imbaraga oyagabanya igitwenge bwana yewe kabisa no sinzi zananiye uri kunsesa cyane sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe oya ni bitatu tuba tuvuga ngo sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe mvuye guta nyogokuru ngaruka inyuma ivu wow good ubwo rero ni icyo ngicyo rero ugasheshe bitatu ni njyewe rero oya sinavuze se bitanu nubimara se ndavuga iki tayi ndoha wibuka ndibuka nyine nanjye ibyo nkubaza tubaze tugire bitatu bitatu sawa ni wewe next hajya ni umuntu nazo zabegwa bitatu niho bazaza bakomeraho amazi byose wabiyobewe yego sakwe soma sakwe sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe mvuye gutanya gukora ngaruka inyuma wankopeye kandi tuma ivu oh sorry nibagiwe uko ndavyibuka koko wowe uri kubyibuka ndi kuzibuka sakwe soma wenda kumeraho amazi nakubonye nikagiye basi kamwe sakwe ruzi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe nyamakangara dutahe imbeho kuruga sakwe ruzi ngako akaringora akana mujisho ndakomena kagazuka kuntu gutatu ngako agafuka batwa oya ongera ndabikumena amazi ngako akana k'inkoko oya nanje utaboneye kumenyeho kuki uri kuja kuyamenaho nyine wabiyobewe oya se nabiyobewe ngako sinakimenye aho nyine si bitatu nyine karimo gutatu ngako akanyunyuzwa ngako uzi ko nzakuyobera ongera ngako akanyunyuzwa ngako akana kagaca oya ndambabe oya nadirishe gakimwe ngayo kimbwire bakazavuga ngo ngako akana kagiye iwabo tiwibuka ngo akana kagiye iwabo yeme abantu mwibuka ibisakuza ngo mutubwire nimba ari ibyo ngako akanyunyuzwa ngako aho ngano ko wamenye ngako akana kagiye iwabo ngako akanyunyuzwa ngako
utaburisha uwo Ntabwo ndabona ese ngahe nshingo ngako none se ikindi cya gatatu ko kinaniwe sakwe ako ngako ndakubabariye kabisa ko twembi twakabiba kanyuma sakwe ruzi sakwe soma nyamwumwira arasha umugongo urusenge wakimenye ubwo rero si bitatu se mvuze sakwe ruzi soma sakwe sakuzwa no muri kumwe ngira inka yanje nza nkingira ikanga igaserutsa amahembe umwotsi ko ari dangera ntango danje sakwe soma ntabwo turinda rero umwe tuzayiruka ntabwo tuzaturindira rero bitatu byatunaniye bitatu sakwe soma sakwe sakuzamwe nabo muri kumwe ese ni keke nibutse koko wowe aho ni iki umuyaga ahubwo ni umuruho wowe umuyaga tumaze kwibagirwa koko warankunde kuri kwibagirwa ibisakuzanwa yego twibagaye kabisa abantu bose mutwibutse muri commentaire mutwibutse ibisakuzanwa tuzongere tugaruke hasigaye tumirana aya mazi umuntu karibagirwa basi kuragira mbese uri kuvuga kimwe icya kabiri n'icya gatatu bikakunana umuntu kandi nari nzi kubitero wabona ariko byanyobeye abantu ko turibagirwa ongera ugerageze wibuka kandi sakwe ruzi soma sakuzanwa nabo muri kumwe ariko hari igihe byagiraga hari igihe byabagamo kubiri ngo mvuye gutanyagukura kiryoshe mvuye gutanyagukura kiryoshe umuneke yego ikindi ngo mvuye gutanyagukura angaruka inyuma ivu icyo twakivuze ikindi ngo sakwe soma sakuzanwa no muri kumwe zirambutse nka muruzi ngo zirambuze nka muruzi oyaye yesu cyo noneho icombi nyine kuvuze nk'uko siko zirambutse inka zambutse uruzi cyangwa inka mu ruzi niko ahubwo niko inka mu ruzi oyaye inka kwakozaga zambuka icambu zambutse mu cambu zambutse mu cambu oya hari ikindi bakaza bita sakwe soma sakwe sakuzanwa no muri ngako akana kagiye iwawe oyaye ngako akarembero ngako akotse kabatabazi ngako umwe kajyosho mwabo ariko noneho gutotsi we yewe noneho yo namba naje ayiwe ni ukuri kw'Imana ntabyo ushoboye ndakumeraho amazi oya ndakumeraho amazi nivuge irindi rimwe ntukimenye ndakumeraho amazi sakwe soma sakuzanwa no muri kumwe sakwe ngako ico muziko igishito nicyo noneho wabimenye ongera wibuka ikindi njye noneho byanze kabisa sakwe soma soma sakwe sakuzanwa no muri kumwe naje canyobeye bose turibuka ikihe ibyinshi twabivuze ibyo twibuka hanyuma ikindi turibuka kera ikintu kirunguruka ingirugurungu rwose ni igiri imbeba mu rutara imbeba mu rutara ntabwo bakaza ngo kiraturungurutse yego yo kiraturungurutse imbeba riraturungurutse oya ngo kiraturungurutse imbeba kiraturungurutse imbeba mu rutara cyangwa inyabo mu rutara ahubwo ni inyabo mu rutara wabimenye uravugisha ukuri ni inyabo cyangwa ni imbeba mbatari inyabo ni imbeba haba ngo kiraturungurutse ngo imbeba mu rutara ariko se nubwo twibaga ibindi yewe bizakuzanwa amashi ngo kiraturungurutse ngo inyabo mu rutara ariko mana muri kwikunsetsa rwose
none se siko reka twibuke ibindi sakwe soma sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe sakwe sakuzanwa n'uwo muri kumwe cyaka ndi munyamukangara dutaye nakivuze ibisa birasabirana intaba hepfo nayo haruguru congratulations kabisa thanks sakwe soma sakuzanwa n'uwo muri kumwe akaryoshe ntigahera mu itama ibiryo ongera reka ncice akaryoshe ntigahera mu itama ururimi ni umugani akaryoshe ntigahera ngo ni umugani oya nyine nije ugomba kucica karakintera nkacica cyana niye wa mugani uri guta akaryoshe ntigahera mu itama niki ntabwo ari ibiryo ni amagambo ngo ni amagambo akaryoshe ntigahera mu itama asa n'ikiha ariko abantu ubuse karatunaniye koko nagake simbizi ndetse noneho ntacoze nakaryoshe nyine nico watamiye nico wariye noneho cica akaryoshe ntigahera mu itama umwumbati umwumbati cyangwa umuneke nakaryoshe nyine koko n'umuneke bifate nk'uko ariko turabeshe kabisa aho ngaho abadukurikiye muzatwibutse akaryoshe ntigahera mu itama sinzi twembi twabinaniye ubwo rero aya mazi yabuze nkaho yabuze fana ariko nyine twagiye dutsinda niyo mpamvu tutamenanyeho ubundi nk'iyo wari gutsindwa bitatu none ari kuye kumenaho ntabwo natsinzwe njye natsinze nanjye natsinze ahubwo ndakurushije ubu nyine oya naje nakurushije mbaye nkubyibuka kabisa ariko tuzagaruka pati tu turagenda tubitekerezeho tubyibuke hanyuma wibuke n'imigani tuzi ko ibisakuzanwa bizakaza bijyana n'imigani iyo twabaga dutaramye nyine tugatera ibisakuzanwa twarangiza tugatera n'imigani tugatera n'imigani imigani twagaza dutera ngo parikuwa panya na paka ngo bikafanya urafiki ngo arafu ngo kisha arafu gani yahani kisha niko kuvuga ngo amare gani kiko ngo arafu none iriya ngo kisha ngo paka ikamutandika ngo kisha paka ikambia panya sijui aje kia Mungu na mimi sikumbuki dusoza ikiganiro turabashimiye kabisa ko mwadukurikiye mukomeze mukore subscribe nk'uko twabibabwiye mukomeze mutwibutsa imigani n'ubundi tuzagaruka part 2 zaducanze pe zaducanze sorry hanyuma tuzababwira n'indi migani twasize sibyo kuko twatangije tubivuga munyarukire kuri Ndagano TV show mukande musharinge tuzakomeza tubibabwire kugeza babimenye twambwiye kwibukanye neza iwacu kugeza babimenye barabyibagiwe si uko nyine kugeza mubimenye kabisa nakagaruka ibiganiro bye bye ciao